Turabasuhuje cyane inshuti zacu hano kuri Emile Show Official. Iki ni ikiganiro Ubuzima Bwanjye. Tugarutse nanone na chapter 2. Twakunze kubona hari abakunzi bacu bagiye batandukanye bagiye bandika muri comment badusaba chapter 2. Uyu munsi twayibazaniye twihuse rero tudatinze. Ntibyatinze tuba dushyitse mu rugo, hanyuma njye na data turicarana, ariko ntangiye kumubaza icyatumye yikanga ubwo yabonaga wa musore wantabaye, hanyuma yanga kubivugaho ndamureka. Muri uwo mwanya musaza wanjye abaraje yihuta, ahitira mu cyumba cye ntawavugishije, aragenda atora utuntu aza duhishe inyuma, ariko data aba yamubonye hanyuma arikanga. Amaze kwikanga twa tuntu yari afite yarayahishe inyuma tuba turaguye. Tumaze kugwa data aradufata asanga ari ibiyobyabwenge, hanyuma niko kubifata ajya kubitwika. Ariko musaza wanjye ahita asobanurira data uko bimeze, abimubwira byose nta na kimwe aciye ku ruhande, ndetse amubwira n'uburyo akorana na ba drug dealer, abacuruzi b'ibiyobyabwenge, ndetse amubwira ko naramuka bitwitse koko baraba bikozeho, ndetse ko bari buze guhura n'ingaruka ziremereye cyane nyuma y'itwikwa ry'ibyo biyobyabwenge data yarafashe. Ariko kubera uburyo data yari yarakaye, yarabifashe yirengagiza ibyo byose umusaza wanjye yamubwiraga, hanyuma arabitwika. Akimara kubitwika amubwira ko ari bumuha amafaranga akabyishyura, akishyura aba drug dealers. Gusa ntiyari yirengagije ko nta mafaranga afite, nubwo yabitwitse akemera yuko ari buze no gutanga amafaranga yo kubyishyura, yabyemeye nk'umugabo, ariko nta mafaranga yari afite. Niko kujya kuganira n'umugabo wari umukire, amwaka amafaranga yari menshi cyane. Hanyuma nta kindi uwo musore w'umukire data yiyambaje, nta kindi yakoze, yarayamuhaye, ariko ashyiraho condition kubera ko yaranze, ndetse akaba yari yarankunze. Gusa nubwo yari yarankunze ariko yarantinyaga. Hanyuma abwira data yuko azamumpa. Data nawe kuko nta yandi mahitamo yari afite, yari akeneye amafaranga, yarabyemeye. Bidatinze wa musore n'abakozi be bamurindaga baje kundeba, ariko kuko ntari nzi ibyo basezeranye na data, twaravuganye ndetse ansaba ko najya kumusura. Niko kujyayo, ngezeyo turaganira, anzanira agakawa aranzimana, hanyuma turicara turaganira. Ariko mu by'ukuri nubwo nari nagiyeyo sinari namwishimiye, ko namubonye ntabwo byatumye mwishimira byatuma nkomeza kuganira nawe cyangwa se ngo ubutaha nzasubire kumureba, kuko yari umwiyemezi cyane, ari umufungamutwe ndetse n'ibindi byinshi. Hanyuma birangira ashatse kumfata ku ngufu, akiza nsumira mfata ashaka kumfata ku ngufu, ndataka mbura uwantabara. Hanyuma ubwo uhise wibaza uko byagenze. Duhure muri chapter 3. Inshuti zacu tubashimiye ukuntu mukomeza kubana natwe, kora like, share ndetse na subscribe niba ukomeje gukunda iki kiganiro. Wandika hasi muri comment dukomeze na chapter 3. Ciao ciao.